Ndumva ntazi ndumva nabaye we nicyo gihe agatushe kanjye kajya mu kazi kiremo simu turi kuri momo mbikure mfata gahuma njye gusura icyana cy'inzungu two hasi genzi zanjye today zirahinduka abafana off boss iki nicyo gihe dukorera ipinta nabyo gutuza ubugenzwa n'iki nayo njya kugusura ji ubuje saa sita kugira ngo urye umuceri nyine bwo mpamvu umwuzuza ngo turize abandi umujye mugabanya ubwo busambo ma akose ji ubundi uragenzwa n'iki ma nayo njya kugusura heee ugusura tubanze twicare basi tubanze twicare akose se mwana ubona nta n'ikintu mwatetse koko ji duteka iki yesu mwa mugenzwa n'ibiryo amane mwebwe ubundi bo mwa mukuye n'iki mwa mukuye n'iki akose ji wenda mwebwe mu mama kwinzi mwebwe ni bwa busore ba nima mwatetse nubwo bucanga wacuka mu kiri ngo bucanga ushaka ubucanga sha akose ji nzimva mugira twubahane ugiye ruza n'ibyo yiporeza urumva ubundi ubusambo bwanyu nibwo butuma mutanabyibwa urumva rewe intoki zarahinamiranye nani sori ngo ushaka ubucanga ushaka ubucanga rekanze mbogwe shara kanze mbogwe Jesus is Lord. Kugira. We. Ndumva nshaka ndumva ntazi ndumva nabaye we. Nicyo gihe agatushe kanjye kajya mu kazi kiremo simu turi kuri ndamwemeza shaka Yesu abo baba bashaka ibyo niyo ngiye tuzajya tubakora tuzajya uko yiganze mwongeza shaka ndako